Alo. Ni kuri baza muganga kujana 14. Urakoze muga. Nanjye nitwa Yamamare. None se muga nari ndi kwibaza ikibazo. Mwaravuze ngo tuje duhamagara kujana 14 ngo mudusobanurire ngo mudusuzume neza muduhe ibisubizo. Nzigaye ndumva mfite umuyengero ngumva ndananiwe kandi ndanywaga nganajya mbese n'indunga mubiri zose ndazirya ndanywa sinzinda sinambirimo. Si ibyo tubabwiye. None buriya wambwira ngo ni ikihe kibazo naba mfite mu mubiri? Ngo ni ikibazo cy'abasirikari bakeba mu mubiri. None si mwandebera mukanjakira imiti ahubwo se mundebere murebe niba na wenda n'abadaso n'abapolisi niba bo bameze neza ningira gutabara byose n'abasekirite. Izina rya Yesu. Ngo ndabasekirite babagamo. Naringize ngo mubafate mu basimbuza abasirikari babaye bakeya bo bose icuho cyaba abasirikari babaye bakeya kijema abapolisi n'abadaso. Ngo ndango none si iki gihugu cyo kigiraga ko kigiraga abapolisi n'abadaso byose n'abasekirite ningira kwa muganga barebe ko gifite ubwonko mu. Nanjye mu mugerageze rero murebe niba ngo ndago bibagaho. Nabibaza Imana si gute nabibaza Imana niba ariyo yabikoze noye nabibaza Imana gute ubwo ndakunda nyine ubwo ndakunda.